nagize rwose ubu naje nzi ko nje gushakana n'umuntu w'igikara kubera ko ngiye gusanga nkundi umwana w'igikara usa neza ariko usanga ni inzobe hari ibyo rero nanjye nari gushaka n'inzobe ko hari iburayi baruzuye turabafite benshi kandi beza uyu nguyu rero yanetse y'imitwanyereka amafoto sanga siwe urumva nakora iki koko none murongo ngere ntago namurongo unashakaga ntagaruye rwose ako ubanza atari wowe ndi kumva bagucometse uzi kuri muravuga nka radio n'uzi byo mvuga se byo ibiki suvuga igikarase n'ikinzobe niki ntago nasubira micure ibyiri byo nakubwiye ko ntakunda inzobe reka mwihana none se witegereje ko ibaze namuhaye ibyumweru bibi ndamubwira ngiye kuza ndi kwitegura ngiye kuza tubonane dupange ibintu byose ariko ibyinshi twari twabipanze iby'ubukwe na invitation zarakozwe ariko wese wase umuntu ni bwoko ki sanga yabaye inzobe wiburana nimba icyose ari amaso yawe ni telefone yawe ariko ubone ndi ndavuga menshi zanira telefone mwereka ifoto wa mama yizana fata nse nubyerekana birahindura iki niki se koko wambwira uyu mukobwa niwe uyu nguyu ntame nimumbwire rwose nubwo yaba afite impanga impanga zaba zitandukanye urugo mama ndakoze nese mama wanjye nzuzi ko mwiganye ninde marigarita mariko ahubwo nuko hari amavuta nisize ejo bundi amindura gutya ari ku rundi ransi sinarakuzaniye invitasiyo y'ubukwe wisiga se wisiga nari nakuyobewe nose wabyemeye ko ari we undeba se wabaye umurabyo ego ku mwana ego nyine nayo amavuta nisize ibyo ni ibyanyu gusa mama ntakubeshe umukobwa nakubwiraga ndamubona hafi yanjye wamubwiraga se mbona ariko rero ngiye kuri jyewe wendi icyo ngiye cyose cyo mwara kanapfa kigahagarika ibyaha ariko se ubundi bamareka nkwibarize uretse wowe cyane niba ndebe hanze umva nta mwanya ngufitiye uko gabonye wasanze yari afite amaso bibi imwe ryaravuyemo mama dore umukobwa nakubwiye ni uyu nguyu umukobwa wamubwiye ahubwo nurasaze umukobwa nashakaga ni uyu nguyu niwe byifuzo byawe ntabwo mbabeshya nawe uyu nguyu